Jesus! Jesus! It was at this moment that he knew. Ushobora gushyira ubwenge ku gihe tugakora akazi. Ubwenge se ni isaha? Sawa, urabyemera neza, isaha yo kurya nigera utararya. Njyewe mbura ibiryo se? Uzabaze we. Sawa rero, ndijyanye, muri make ngiye kukikorana. Nanagukubita. Jesus! Ubundi nari mbizi yuko nazakira, nari mbizi. Ubundi Marigarita yakirirwa kuragiza ingurube, ubundi ugakira. Reba ba Rubangura bifitiye amazu muri Kigali, reba ba Sina Gerard imitungo barayigwije, aho ngiye ni ukwirirwa mu muhanda tuswa wagira ngo ni ibiti by'inturusu. Sundi ubu ngubu nzabikoreho iki we? Nyagasani Yesu, mbabarira, umfashe unkure muri iyi nzara, kubera ko nutayi Mana yanjye, urebere umugaragu wawe, kuko niba atari boss wanjye uri kumpamagara, nta wundi muntu nafata. Niyo namufata sha, ndakubwiza ukuri ko kugufata bikubiye gake, wa mugabo we. Yego mwene data. Ko ndi inshuti yayo se, bakaba bavuga ngo inshuti yibona mu byago, ubwo ngubwo ko maze iminsi irenga 4 nawe. Ubwo se cyo ni ubwa mbere ubonye inshuti yatawe? None ubwo ngubwo rero, muri make nta kabuza, utanashidikanya, ushatse kuvuga ko Imana yanyibagiwe. Cyane, none se nkubeshye? Ok, biroroshye, mu bwumvikane n'ubumwe n'amahoro, niba ari ibyo nawe nyibagiwe. Se ko nari ngiye kukurangira akazi, ubwo biragenda gutera? Nta kundi byagenda nyine, ubwo ngubwo ni ukundangira, ikindi ni ikiraha nkagakora nyine, hari ikindi se? Tayari ubu nagushize muri trash, namaze kukwibagirwa da. Jyamo wongere ungarure. Ntabwo byakunda. Kubera iki se? Kubera ko password ya trash yanjye nayibagiwe da. Ubwo rero tugende baguforoma. Nakubwiye ko izina Gahanga ari umuntu uhagarara ku ijambo, so niba urumva wumvishije. Ase wakihanganye koko, umbabarira wihangane, ni ukuri mbabarira wihangane mwana w'iwacu. Ok, biroroshye, reka duhure kwa Kazungu nkwerekaho akazi tugatumika tu. Ese niba atari ibanga, wahandangiye nk'ijyana n'ubundi ko aribyo byaba byiza kurusha? Uri kwibwira ko ugakora wenyine se ubundi? Cyane rwose, hari undi se ubwo ngubwo? Ngaho ugenda ugakore. Ndaharota se, ndaherekwa, nutahambwira ndahabwirwa nawe. Ko numva se washyushye nk'agasafuriya batekamo ubunyobwa, bite byawe? Gushyuha si ikibazo, ahubwo ikibazo ni icyo washyuhijwe nacyo. Ibaze ko nashyuhijwe n'ubukene. Uremera tujye kugakora cyangwa nimbwira ijambo tujye kugakora? Babarira, bisubiza aho ubikuye, ubwo nabyanga nkakora iki? Sawa rero, ihute. Sha, iyo magutanga nari kumenya ko nta gahunda ugira, ndayigira rero. Ushobora guceceka nkavu? Cyane, byakunda rwose nyakubahwa. Rero akazi tugiye gukora nako kwambura umuhungu uri hariya imbere, ahubwo ufite gahunda urakora. Ubwo ni ukumwambura imyenda ariko? Eee, imyenda. Twebwe se turi abagore be? Wakabimenye. Ibiki se? Ushobora gushyira ubwenge ku gihe tugakora akazi. Ubwenge se ni isaha? Sawa, urabyemera neza, isaha yo kurya nigera utararya. Njyewe mbura ibiryo se? Uzabaze we. Sawa rero, ndijyanye, muri make ngiye kukikorana. Wambaza icyo wanshaka? Kubaza akazi, hari ikindi mpanga se njye nawe? Kwanze kugakora se, ngiye kujya kukikorera. Kandi nakemeye. Tujye kugakora rero. None se Gaha, nibadufata? Baradufunga. Sha, njyewe si ryo geno ryanjye. Niryo rero, ariko nta muntu umenya igeno rye. Sha rero, njyewe mama yaransengeye. Noneho ngiye baramvuna. Ndabizi se, ngiye bakuvuma nari imara. None usubira hose icyarimwe, uri Imana? Wapi. Ngaho ziba aho ngaho tugenda. Nyamara urupfu rurimo amatwi ni rwumva. Sha, mbabona bazagufunga mu ibanga ritazwi. Nzira icyo ubwo? Kwica ibyo utaremye. Ubwo se nishe iki ubundi se? Muri make ibyo bihurira he na gereza? None se mboga urashe, urabona niyo wayambika bomboni yaroko? Ok Gahanga we, biroroshye, reka tugende tumwake ibyo afite byose, maze twebwe akacu tube turagasoje. Kwihuta ahubwo n'akavura karara. Tugende ntari. Ok, dore rero nguriya tugiye kugenda, wowe mujijishe umutware, ndabizi arasiga telefone cyangwa ikindi kintu cyose afite. Noneho ubundi ngewe mite ngenda nyine, mite ngitwara. Hari ikindi se? Nose ko wajyana nawe ni umujura ubundi? Umujura yega asa nk'abajura, ariko ntabwo ari umujura. Ugasa nka ngoro kandi mwana. Urabeshya. Nose ntabyo uri kubona, ndi kubyibuka. Reka nkubwire, ugiye kugenda umushuke agende, noneho ngewe mite nza ntware telefone, cyangwa ubwire niba ufite imbaraga tumuniga. Urabona ni kuri ya muntu uri ukuntu kiri kure. Ariko man, wa mugani buriya, reka nkubwize ukuri, uriya mugabo ni igisambo. Dushobora kujijinganya gatoya akatwica mbere y'uko tumwica. Urabyumva ute? Sha, n'ubundi umwana w'Imana nawe yaragambaniwe na Yuda. Ariko nawe ugiye kumbambisha. Reka ukuntu kiriya kintu kimeze, ariko kugira mpfe ndi umukene, sha, ndakihambaho. Sha, n'ubundi reka nkugire inama. N'ubundi umuntu wafashe umwanzuro wo gufata intego ntabwo yayica atayigezeho. We reka twihambe, n'ubundi gahunda ni ntugasaze, tugende. Ndabizi kandi icyo dushaka turakigeraho, ahubwo gira courage. Sha, hapfa wavutse kabisa. Ariko ngiye akantu mwisabiye, nimpfa bazandirimbire ka karirimbo ngo aheza ijuru. Ceceka, iyo ndirimbo se bayiririmbira umunyabyaha? Vayo we, tugende tujye gukora akazi, ibindi biraza. None se reka ngire ikintu nkubaza. Mbaze iki? Pacifique ko yapfuye, wumvishije indirimbo bamuririmbiye kandi yari umujura ruharwa? Ntese wowe uri Pacifique? Shajya ubyihorera. Buriya iyo umuntu yapfuye bagomba kumuririmbira akaririmbo keza kugira ngo n'ahari yumve ko bamukundaga. Ahari se iyo umuntu yapfuye arumva? Shato, tubyihorere, banza umbwire ukuntu turabikora, banzayo. Ese kuki uri gushaka ko mbanze? We nakubwiye ngo ugenda umujijishe, nurangiza kumujijisha genda ahita nza nareba imwaka ibyo afite. Umunsi wundi watse tukagenderana. Nta byo kugendera rimwe. Njyewe wampaye akazi, ntabwo njye nari mbizi ibyo ugiye gukora. Ahubwo we tugende, cyangwa ntabwo ushaka kujya? Ndigende, wasanga ushaka no kumbambisha. Ndakubambisha kandi akazi ari akawe? Ari akanjye se? Njyewe naje kugakora njyenyine. OK, biroroshye, jya imbere nta ibindi, akuza inyuma. Ntasha, wajya ubyihorera, waba wangambaniye se. Se man, ubu bwanwa bundi ni ubuterano cyangwa ntabwo ari ubw'umugabo? Gahore, ubwo bwanwa bwawe buri kumera nk'imvi zo mu irimbo, ariko ukaba umfiteho amagambo. Ntabwo ari amagambo, yobewe ko ahari ubwana hajya haza ubwanwa. Ubu wabaye umugabo mwana, agenda uri umugabo musirikare. Wese ubwo bwatangiye kumera nk'ubw'imva yo mu irimbi. Se wakihanganye ukagenda? Ntabwo najyayo sha. Ntabwo ushaka kugenda se? Ntabwo najya. OK, bye rero, ndagiye. OK, umva, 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 twumvikane. Ntabyo umbwira nimbanze ko dukora akazi. Ntari binyure, ngiye kujyayo. Ngaho ugenda nyine, singuriye, uzi ko ari no kutwumva. Genda, genda. Sha man, menya uri gushaka ko mpfa. Ndi kukubwira ngo genda, ndetse ndi gushaka ko upfa, genda kwanga. Ahubwo wowe uri gushaka kunyica kandi. Jesus. Jesus. It was at this moment that he knew. Jesus! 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 Rekura, rekura, rekura. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Rekura. Muri kunsakuriza, ndaryamye. Ako kantu muri kurwanira ni akanjye, ako kantu muri kurwanira ni akanjye. Ntacyo, nta hari ikintu turi kubona, nta kintu. Nta Tuba turi mu ntambara iri tuntu hano. tw'utwitozo turimo Nta ntambara turitoza iri hano tumera rwose. neza. Cyane. Buriya twige twize na kung fu. Ntabwo ikomereze, Njye ikomereze. nize na karate, ahubwo ikiza no kwajya mu mirimo yawe tutanagutinza ahangaha. He. Ahubwo si ubundi wakigendeye ko nta kindi kibazo kiri ahangaha? Igendere rwose. Igendere pe, kuko ibintu byose ni neza kabisa. Kandi akantu muri gupfa ari akanjye, mwirwana ni akanjye, ni akanjye. Si uyu ni muzima we? Ntari muzima. Mubona tugenda mukajya si byaduca. Mva nkubwire, mva nkubwire. Komeza, komeza. Byaragucanze, turabizi nyine, ako nyine genda. Byacanze wo. Genda kandi uvuze ngo Byacanze wo. byaragucanze. Byacanze wo. Byaragucanze se? Wisakuza, vuga gake, vuga gake twumvikana. OK, akira amafaranga, akira amafaranga, ariko uceceke. Akira, ngaho genda. Byacanze wo. Ese kuri kuyansubiza? Byacanze wo. Kuri kuyansubiza, sinabwo gusubirayo. Subirayo. Ese wagiye, genda. genda, genda, nta genda. kintu kiri Genda. hano. Genda. Nta kintu kiri hano, genda. Genda. Uyu nguyu ashobora kuba ari umusore, ahubwo tumutware gahoro agatambaro. Mwana Karahise, ngaho dore, reba ako kantu. Reba do, reba do, reba do, do, reba do. Ngaho genda, ngaho genda, ngaho genda. Ubundi witwa nde? Witwa nde, bebe? Witwa nde? Inde? Ibiki. Ari kugutuka, ari kugutuka nyine. None se nanze ko ari Rero ururimi twubahane, twubahane. Okay. Twubahane. Va hano, genda, gira vuba vuba. Murazaza kwinginga, murazaza kwinginga. Mva nkubwire, ariko ceceka nkubwire. Banza wumve, banza wumve, genda, banza wumve, genda, nagukubita. Icyo umuntu turakagu Banza gifite n'ibibara. turakagu. Umva nkubwire, umva nkubwire. Akira nk'uha akarabo, akira nk'uha akarabo, wigendere. Se man, waretse tukakubwira. Reka tugakarabo, reka tuga si wakabonye se, si wakabonye? Ureba ukuntu wari wishe umuntu, usa ubundi yashashikuye. Okay, ngaho ugenda, ngaho ugenda. Ngwino twigendere, ngwino twigendere. Twigendere, twigendere. Okay, ngaho twese reka tugende, reka tugende. Nakabonye, nakabonye. Tujye kukareba nyine, tujye kukareba. Kariya kantu. None se ubundi reka nkubaze muri make, Kari ubundi kuguruka. ushaka iki? Ushaka iki? Akantu kanjye. Kahese? Akantu kanjye. Ni akantu kawe kari hano? Akari hasi. Hasi se? Hasi hari inkweto, nta kintu gihari. Kari hasi. Okay, tugende ngaho Kihorere, kihorere. tugende njye kukaguha mu rugo, karahari se? Oya, kari hasi. Ese ko nari nzi ko uri umwana mwiza, kuki wahindutse? Kuki wahindutse? Kari kuguruka. Muraziranye se? Muraziranye? Ntabwo nese we, ntabwo muziranye. Kari Ni ubwa mbere kuguruka. mubonye. Nese ashaka iki? Kandi nanjye ari ubwa mbere mubonye. Inde se? Inde kari kuguruka. Akira, twara akangaka, twara akangaka. Have se utancira imyenda kandi. Nawe se Utancira mbe imyenda. natwaye. Nase ugatwara, ndakakwihera, ndakakwihera. Reka tugende. Kanyi. Ngaho ngwino tugende, ngwino tugende. Kanyi. Ngwino tugende. Ako ufite ikibazo mu Se waretse utancira imyenda? Kanyi. Se uri mu biki? Uri mu biki? Uri mu Imana kigiye ku Dore bareba, bareba, bareba. Baba baraje, baraje. Ubundi wagiye. Abasore mwe, nta telefone mwaboneye aho ngaho?